to PB Art Studio. This is the new set of our studio. Izi ni kit za tatu, dukoresha amatatu, aha niho dukorera amawig, imisatsi tugurisha, amaperike tugurisha. Guys, ubaye uri interested no gukora nuko twagukorera amawig, waza tukagukorera, urabona ko dukora amawig meza. Izi ni bag tujyana, iyi ni ya makeup tujyana kuri tele. Tujyanamo amakamera tugiye kuri tere. Izi ni produit tugurisha. Izi ni produit zo hasi nkoresha imisatsi cyangwa amawigi igihe ndi kuyasokoza. Ukeneye makeup nziza zo kwisiga watubwira tukaguha. Dufite amaproduit meza kandi ajyanye n'uruhu rwose. Urabona rero ko tubafitiye ibintu byiza kandi ntago bihenze, buri muntu wese ashobora kujya fodinga. Aha niho dukorera makiyaje yacu, urabona rero ko ari miruwari nziza. Guys, ni gutya hameze, ni karibu, the opposite side, hakazaho dufotorera amafoto yacu, ariya hamanitse background ya black, dushobora kuhahindura tukashyira andi ama background tuba dufite. Guys, welcome to PB Art Studio, we are here to serve you a good services, nk'uko nababwiye. Dukora makeup, tattoo, body piercing, ama wig, guseringa ama product ya makeup. Murabona rero ko ari ahantu heza waza ugahabwa serivisi neza kandi ukaba ari ahantu wakumva uruhutse rwose. Tugakora amafoto meza cyane ari kigitaye. Ufite ubukwe, ufite amaniveriseri, ushaka ama portrait bose turabona tubafashe na makeup nziza cyane ziri on point. Guys, turi hano kugira tubafashe. Ubaye uri mushya utarakora subscribe, iki nicyo gihe cyiza cyo gukora subscribe kugira ngo ujye ukomeza gukurikirana ibikorwa byacu bya buri munsi. New update mba nashyizeho, ibishyashya byiza mba nashyizeho kugira ngo dukomeze kubana kandi mukomeze munshyigikire rwose, mukomeze munshyigikire umukobwa wanyu. Ni peace, uwineza, mwari muri kumwe, ndabakunda. Ciao for next video, bye. Rero ushobora kwibaza ngo ubwoko bwa mashini nkoresha ni ubuhe. Ni i7 desktop
iyi ni HP ariko ifite processor nini na RAM kubera ko njye nyikoresha ama video headphone njye nkoresha ya ni printer ya Epson R800 R800 8 so guys ihera kuri size nini iri A3 kugeza ku zindi sizes zose noya rero guys bye ciao for next video I love you so much ndizera yuko mukomeza kunshyigikira n'umukobwa wanyu ndabakunda cyane ni karibu muri studio yacu tubakorere ibyiza kandi bibabereye bituma wumva uruhutse kandi ugize memory nziza niba ufite ubukwe niba ukeneye imisatsi urabona yuko dukora imisatsi myiza amawig meza icyiza cy'amawig ni uko ari imisatsi yawe iba ari original kandi ushobora kumarana imyaka irenga 10-15 rwose utarongera kugura ubundi musatsi keretse ushaka gukoresha wenda iyindi shape y'ubundi bwoko nabwo turahari ngo tubigukorere kuba ukeneye makeup rero mwabibonye yuko dufite ama makeup meza kandi ku giciro kiri affordable hari niho dukorera makiyaje yacu karaka bag kari hejuru kamo ama tools yo gutoboresha guys rero ndabakunda mukomeze mukurikirana ibikorwa byanjye yaba kuri Instagram yaba kuri YouTube channel yanjye nimero wahamagaraho ngiye kuyivuga ni 0780530540 yongere nyisubiremo ni 0780530540 ukeneye kubukiga bye for next video.